Amen. Yasashimwe. Amen. Turabasuhuje mwese abakurikiye ijambo ry'Imana. Uyu munsi no munsi udasanzwe kuko no munsi ayisengero ahantu henshi zahagaritswe cyangwa zafunzwe kubera icyorezo cya coronavirus. Ariko abantu abakozi b'Imana abantu basenga Imana biyemeje bafashe gahunda yo kujya imbere y'Imana n'ubundi bagasenga bakinginga Imana niyo mpamvu rero twatekereje mu rwego rw'ivugabutumwa ryacu nk'uko babona kuri YouTube ni channel yitwa Kwizera Yesu TV tukaba twafashe gahunda yo kugira ngo tuganirize abantu ku ijambo ry'Imana tubabwire icyo twumva Imana ari kutusaba kubwira isi kugira ngo abantu bamenye uko bitwara mu minsi nk'iyi ikomeye iminsi itagiye ibaho mu gihe cyatambutse kuko hari kuva isi yaremwa niba ngibuka neza ntago turabona icyorezo nk'iki cya coronavirus icyorezo gituma umuntu ahunga undi umuvandimwe agahunga umuvandimwe wabona umubyeyi wawe ukirukanka inshuti yawe wayibona ugahunga abantu bagatinya kuvugana begeranye kandi bakundanye isi ifite ikibazo gikomeye cyane ariko turabahumuriza dufite Imana dufite Imana iri hejuru ya coronavirus coronavirus ni akantu gato cyane ugereranyije n'imbaraga z'Imana ni akantu gato cyane ugereranyije n'ubushobozi bw'Imana ni akantu gato cyane ugereranyije n'iby'Imana yakora ku buzima bwawe no ku bugingo bwawe kuko Imana ishobora gutanga igisubizo mu buryo butunguranye ukabona rwose ikibazo kivuyeho ukabona habonetse umuti mu buryo bwihuse ukabona habonetse urukingo mu buryo bwihuse birashoboka yuko Imana yaha abakozi bayo ubushobozi ugasengera umuntu wafashwe agakira mu buryo bw'igitangaza nta n'umuntu utafashe ibyo byose birashoboka uyu munsi rero tugiye kureba icyo Imana ishaka kutubwira kuri uyu munsi ni umunsi tuzi ko mu bihugu bitandukanye insengero zahagaritswe zafunzwe kimwe n'ibindi bikorwa bihuza abantu benshi byahagaritswe amashuri yahagaritswe ariko cyane cyane turibanda ku bijyanye n'ijambo ry'Imana ku bijyanye n'ubuzima bw'umwuka kuko abantu bakeneye gukomeza kubaho nubwo hari icyorezo nubwo abari gufatwa hirya no hino ariko nanone dukwiye kwibuka ko hari ubugingo hari umubiri hakaba n'ubugingo rero ku bijyanye n'ubuzima busanzwe kwirinda bari kugenda babisobanura kudasuhuzanya uko mwiboneye kandi gukaraba isabune buri gihe buri kanya uko ukoze ku muntu cyangwa ku kintu kuvugana n'umuntu umutegeranye nibura akaboneka hagati yawe n'undi muntu nka metero imwe n'igice mbese izo ngamba zose zigufatwa ariko no mu buryo bw'umwuka natwe tufite icyo dushaka kuvuga mu buryo bw'ijambo ry'Imana umukozi w'Imana Mose turamuzi mu ijambo ry'Imana Imana yagiye imukoresha ibintu bitandukanye noneho Mose akageza aho abwira Imana ikimuri ku mutima kandi Imana ikamwumva Imana igasubiza kuko yari umuntu Imana yishimiye kuko yagendaga mu bushake bw'Imana kuko yishyiraga mu bikorwa iby'Imana ishaka kuko ubwoko bw'Imana akorana n'Imana bya hafi bigatuma Imana imwisangamo noneho bityo ibyo Mose abwiye Imana Imana ntibisuzugure ikabiha agaciro nko mu gitabo cyo kuva igice cya 37:17 wahadusomera tukumva
uko Imana yabwiye Mose igihe kimwe kuva 33 umurongo wa 17 ushobora gusoma kuva 33 umurongo wa 17 haranditse ngo Uwiteka abwira Mose ati nicyo uvuze icyo ndagikora kuko wangiriyeho umugisha nkakumenya izina amen amen nicyo uvuze nacyo nubwo hari nibindi Mose yabwira Imana mu gihe cyatambutse ariko Imana yabanga ngo niki ngiki nacyo uvuze nacyo ndagikora kuko wangiriyeho umugisha nubwo ngo hari abantu bagiriye umugisha ku Mana kurusha abandi noneho iyo opportunity cyangwa se ayo mahirwe akwiye gukoreshwa mu guhakwa ku Mana igihe ibintu byakomeye nk'uku nyamuneka abantu mwagiriye umugisha ku Mana ikabamenya izina iki ni igihe cyo gutakamba ahari kurusha abandi ahari Imana ikaba yabumva kurusha uko yakumva abandi kuko mwebwe Imana yavuga ko mwayigiriyeho umugisha ikabamenya izina bityo kubera iyo mpamvu ni igihe cyo gutakamba tugatakambira Imana mureke abantu bameze gutyo abiyumva nk'umuhamagaro nk'uwo abiyumva nk'ubutoni ku Mana gutyo abiyumvamo mbese iyo position ku Mana iki ni igihe cyo gutakamba dutakambira isi yacu twinginga Imana tubwira Imana iki turi ku mutima tubwira Imana ko isi ikeneye gutabarwa nubwo Imana ibibona ariko gutaka kwacu nk'abantu bamenywe n'Imana mu buryo budasanzwe gutaka kwacu hari icyo kwatanga ijambo ry'Imana ry'uyu munsi ni ijambo rigamije kuvuga ku mbaraga z'amasengesho imbaraga z'amasengesho gusenga k'umukiranutsi gufite imbaraga nyinshi tugiye kureba muri Yakobo ibice bitanu umurongo wa 16 twumve icyo Imana ivuga kujyanye n'amasengesho Yakobo ibice bitanu umurongo wa 16 haranditse ngo mwaturirane ibyaha byanyu kandi musabirane kugira ngo mukizwe gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi yasenganye umwete amen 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 gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi yasenganye umwete gusenga ni ngombwa cyane ariko no gusenga k'umukiranutsi ko kugira imbaraga nyinshi ariko nawe arasabwa gusenga mu buryo budasanzwe birasaba ko asengana umwete ushobora kuba wasenze mu gitondo ongera usenge none saa sita ongera usenge mu masaha ya nimugoroba nabwo winginga Imana usenga Imana ushyireho umwete ngo gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi ariko cyane cyane iyo asenganye umwete yashyize imbaraga mu masengesho yahaye umwanya udasanzwe amasengesho iyo yungikanye amasengesho iyo atekera ngo yibagirwe gusenga yakomeza guhatiriza asenga Imana yongeranye amasengesho umunsi ku wundi ndetse amasaha atandukanye agasenga Imana ku munsi umwe ibyo bintu ngo bigira umumaro mwinshi ntabwo nshidikanya ko kuri iyi si abantu benshi abakiranutsi benshi bubahagurutse bari gusenga Imana mwene data hari abantu ubwo bari ku mavi bari kwinginga Imana bari gusaba Imana Mana tabara isi nubwo isi yakosheje nubwo hari ibyaha byinshi ariko Mana turatakambye nk'abakiranutsi bawe tabara isi mwami tabara abantu bari mu kaga abantu bafite ibibazo bitandukanye insengero zafunzwe amasoko ibintu barahashye byashizemo ahenshi mu by'ukuri ni ibibazo bikomeye abantu bari kuvuga bati iyi minsi iri imbere bizagenda gute abantu indege zahagaritswe hirya no hino nta ndege igenda amamodoka yahagaritswe akazi kahagaze amashuri yafunzwe abantu bari mu kato umuntu ari mu kato ku giti cye abo bantu bifunganye mu ngo zabo umuryango umwe uri ukwawo nta muryango uri gusura uwundi nta bantu bari kugenderana abantu babaye nk'abafunzwe abantu barafungiranywe muri iyi si abantu bafungiranywe mu ngo zabo abandi bafungiranywe mu ibintu birakomeye ariko dufite imana ishobora guhindura amateka dufite imana ibasha gutanga igisubizo dufite imana ibasha gutabara ubwoko bwayo dufite imana yumva amasengesho gusa kumukiranutse ngo kugira umumaro mwinshi yasenganye umwete bene data
mufatanye gusenga natwe tujye gusenga imana twinginga imana dusaba ngo mana ise koko yarakosheje birashoboka ko iki cyorezo cyaje kwera yenda igihano nta gutubihamya ariko birashoboka ko cyari n'igihano imana yatanze kwera ko abantu bari gushayisha mu byaha birashoboka cyane birashoboka ko iki cyorezo cyabakije mu mugambi w'umwanzi satani kugira ngo ahemukire abantu kuko n'umwanzi w'abantu n'imana satani ni umugome satani ntakunda ko abantu bishima satani arwanya abantu akarwanya n'imana birashoboka nubwo tutamenye intandaro cyangwa se inkomoko y'icyorezo ariko icyo duhamye cyo nuko amasengesho abasha guhagarika iki cyorezo mu izina rya Yesu ntabwo dushobora gucukumbura wese byatangiye bite ese n'imana yarakajwe n'ibyaha ese ni satani uhemukiye abantu ese ni abantu ubwabo bibeshya hakaba hari ukuntu virusi ibacitse ikajya hanze ese abantu bari kuvuga ibintu bitandukanye by'ukuntu iyi virusi yaba yaraje mu isi ariko ibyo ngibyo byose dushishikaje nk'abakozi b'imana kuko turashaka gukumira no kwigizayo no kwirukana iki cyorezo mu izina rya Yesu kubw'amasengesho abantu mwese muhaguruke musenga imana abadayimoni bashoreye iyi coronavirus tugomba kubatwika mu izina rya Yesu muzamure amasengesho hirya no hino muri afurika muzamure amasengesho iburayi muzamure amasengesho muri amerika tuzamure amasengesho isi yose izamure amasengesho ahari amasengesho ashobora gutwika abadayimoni bashoreye iyi dosiye bashoreye iki cyago amasengesho yacu ashobora gutwika imyuka mibi imyuka mibi coronavirus ishobora guhira mu masengesho mu izina rya Yesu musenge mwamagana satani mwamagana abadayimoni mwamagana imyuka mibi dutwike dukongore imyuka mibi dutwike imbaraga za amasengesho zivaneho iyi coronavirus mu izina rya Yesu tujye gusenga imana mwene data nawe aho uri udufashe gusenga tujye gufatanya dusenga imana twirukane imyuka mibi ishoreye iyi coronavirus twirukane imyuka mibi iri guteza ibibazo mu isi bingana gutya kuko ntabwo imana ishimishwa no kubona abantu bababaye abantu bigunze abantu bafite ubwoba ubu hariho abantu bari guhinda imishyitsi nyamara turapfuye uyu munsi twiriwe ariko ntabwo tuzi ko ejo tuzaba tukiriho ibi bintu byose bimeze bityo ntabwo imana ikunda kubabara kw'abantu imana ishaka ko abantu bagubwa neza ariko bakayubaha bakayubaha mureke twitoze kubaha imana iyi minsi tube iminsi yo kutwigisha kubaha imana abantu bave mu byaha abantu bihane abandi basenge abantu bakizwe abatarakira Yesu mwakire Yesu mwabe n'umukiza ikindi gihe cyo gukizwa abantu n'umukizwe abandi n'umwihane abandi n'umusenge dushyire hamwe twese imbaraga mu buryo bw'umwuka dushobora kuvanaho iyi coronavirus mu izina rya Yesu ushobora gusenga imana mbere yo gusenga imana reka nanjye ngire icyo mvuga mu by'ukuri iki ni igihe cyo kwegera imana cyane kandi tukayumvira kuko ijambo ry'Imana riratwigisha kandi riduha ingero nyinshi ntabwo ari ubwa mbere isi yabihuye n'akaga ntabwo ari ubwa mbere ibintu nk'ibi byaba bigiye kuba ibintu bikanganye ibintu bitera abantu ubwoba ibintu bishaka kwica abantu bishaka kurimbura abantu ni kenshi byagiye bibaho mu buryo butandukanye ariko hakaboneka ingamba aho ingamba zitafatwaga nyine bikagenda nabi reka ntange nk'ingero nko kubwo inenewe mu by'ukuri nenewe bakoze ibyaha barashayisha imana irarakara noneho imana ishaka kuharimbura ariko imana igitanga amahirwe ya kabiri icyo gihe imana yatanze amahirwe ya kabiri ibatumaho imana yavuga ati nibihana bagaca bugufi bagasenga ndabareka ndabababarira nshima imana cyane kuganiriwe kuko barihannye bamaze kuburirwa baciye bugufi bahereye ku ukomeye kugeza ku woroheje bose baciye bugufi barasenga imana irahababaye aha ndahakunda cyane ajya nibuka ku bwa Moridekayi na Esiteri umwami yari amaze guca iteka ko abayuda bose bagomba kwicwa cyari ikintu gikomeye umwami yari yasinye kandi muri icyo gihe iyo umwami yasinyaga ntabwo yasinyuraga ariko hariya habaye igitangaza gikomeye cyane kuko Moridekayi yamaze kubwira Esiteri ko umwami yamaze gusinya ko iteka ryaciyeho abayuda Esiteri yahagaze mu cyuho kandi akora umurimo ukomeye cyane yabaye intwari Esiteri yabaye intwari aravuga ati nubwo bimeze bityo tugomba gufata ibihe byo gusenga nk'umwamikazi ategeka abayuda bose ko bafata iminsi itatu yo gusenga kugira ngo basabe imana idohore be kwicwa kandi kuba batabawe barasenze inzandiko umwami yari yasinye zirasinyurwa igitangaza gikomeye cyane Ezekiya
ageze mu zabukuru Imana imutumaho muhanuzi ngo narage ibye kubera ko iherezo rye rirageze agiye kuva mu mubiri. Eze cyakimara kumva iyo nkuru mu byukuri nta muntu ukunda gupfa. Ntabwo urupfu turarutinya ni inzira nibyo ni irembo ritujyana mu ijuru ariko ntabwo abantu barukunda abantu bararutinya kugeza n'isa abantu batinya gupfa nibyo niko turemye. Hezekia yumva ntabyakiriye ntabwo yabyakiriye ngo arebe ivure arasenga yibutse Imana imirimo yibutse Imana uburyo yagendeye imbere yayo aratakamba Imana irahindura. Bene data imbaraga z'amasengesho nkuko babitubwiye zijya zikora Amen. Gusenga k'umukiranutsi kugira imbaraga. Hezekia Imana yumva gusenga kwe imwongerera imyaka 15 yo kubaho. Wa muhanuzi ngo yari yasubiye Imana yavuga ngo subirayo ugende umubwire ngo Imana yumvise gusenga kwawe Imana yumvise amarira yawe ikongereye kurama. Imana yacu ni nziza cyane. Reka mbabwire Imana irumva kandi iratabara. Kuganowa ntako Imana itari yagize. Bene data kuganowa ntako Imana itari yagize abantu banga ku Noa abazi nkuge bamureba igihe kirekire cyane arabwira tumwuzure uzatsembiza banga kumva abazi nkuge bamureba bamuseka bamukwena igihe cyarageze yinjira mu nkuge n'umuryango yango n'inyamaswa zirinjira abantu baranga abantu banga kwinjira mu nkuge Noa aratabarwa n'umuryango we n'inyamaswa ziratabarwa abantu umwuzure barimbura. Ikintu gikomeye cyane kuba abantu bakanga kumva kuba abantu bakwanga guca bugufi ngo bumve imiburo y'Imana ni ikintu kitari cyiza. Ubwo turinyinga abantu kugira ngo muri iyi minsi bumve imiburo y'Imana bace bugufi abantu bareke ibyaha abantu bihane abantu bagarukira Imana abantu bamenye ko Imana iriho abantu bakire Yesu abamwakiriye basenye nk'uko umukozi w'Imana yabivugaga. Iki ni igihe cyo kwegera Imana bene data. Iki ni igihe cyo kwegera Imana mureke twegera Imana duce bugufi tuyihe icyubahiro cyayo Imana ikunda icyubahiro cyayo abantu bayifatiye umwanya abantu bigize Imana hirya no hino ntabwo Imana ibishaka icyubahiro ni icy'Imana icyubahiro ni icy'Imana mureke icyubahiro tugihe Imana ubundi Imana yo ikora umurimo wayo. Imana irakora ugutwi kwayo ntabwo kwahezwe narwo kumva amaboko yayo ntacyo yabaye ngo narwo gukora Imana iracyakora ikishaka niko tuyubaha. Amen. Reka dusenge Imana. Mwami Imana yacu turagushimye. Yesu shimye. Turagushima kuri Imana yumva kandi ikora. Turagushima kutajya uhinduka. Uri Imana ikiza. Uri Imana itabara. Kuva na kera wagiye utabara. Uri Imana nziza. Ni nayo mpamvu mwami turi kugutakambira. Turi kugutabaza. Kugira ngo utabare isi. Mu gihe nk'iki. Mu minsi nk'iyi. Ni iminsi igoranye. Ni iminsi abantu benshi bari kwibaza icyo bakora. Ariko Mana urahari. Urahari kugira ngo utange umuti. Kandi utange igisubizo. Natwe turasenze mwami. Muhagarike iki cyorezo. Kuba guca bugufi kw'abantu. Kuba gutakamba kw'abantu hirya no hino ku isi. Natwe turinginze mwami. Dufatanyije nabo bari gutakamba natwe turatakambye mwami kugira ngo uhagarike iki cyorezo uhagarike iyi virusi n'izina rya Yesu abantu bagira amahoro abana basubire ku mashuri amasoko yongera afungurwe insengero zongere zifungurwe dukore umurimo wawe Mana turatakambye kugira ngo twumve Mana ubabarire isi abantu barakosheje Mana ariko turinginze ngo ubabarire abantu bawe mwami abo bagutakira ubabarire abanyabyaha babarire mwami yaba dusengeye nabo badashaka kwihana nabo turabatakambiye nabo turabaririye mwami kugira ngo utange imbabazi Mana duhagaze mu mwanya wabo dusaba imbabazi kugira ngo mwami ubabarire isi utabare isi mwami wongere utange ihumure abantu bongere basubire mu buzima busanzwe kubera kuri Imana ibishoboye. Urakoze Mana urakoze cyane urakoze kujya gukora n'ibirenze byose byo gukuri Imana byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Imana duhe imigisha bene data. Amen. Amen. Amen.